akaba ari igihugu umuntu ashobora kuguha serivisi atarebye izuba, akaba ari igihugu umuntu ubwoko umuntu w'ukomoka mu bwoko batari imbwa, kubera ko ubwoko bwose bugira imbwa n'abagabo. Dufite abahutu bitwaye neza, dufite abahutu bakoze jenoside, ariko tukagira n'abarinzi b'igihugu kimwe n'uko bavuga ko perezida w'interahamwe Robert Kajuga yari umututsi. Ko yari umututsi buri muntu wese aho yaba ari hari hose ntabwo haduye agira ubwoko. None se Habyarimana yavugaga bari zine na bamuvu na nyambo yabavungaga se atari abahutu we nabo asuka bafungaga hari bafunze se ni ukuvuga ngo bafunga kuko bari haduye kuko inkotanyi zaje zikabafungura nuko bari bazi ko bafunguye amaboko. Nuko niba ari ntabwo mbona n'ubushobozi ntumakazi ukagahereza umuntu urebye kuzura ni rirerire cyangwa ni nini, ariko njye bimbera nansetse uzabantu bafite mazuru manini cyane b'abatutsi bitandukanye na ziriya zino karakitarisitikisi si, abanyarwanda tugenderaho uzabantu bafite izuru rinini b'abatutsi bafite inka uruhumbagiza bafite ibikumba byinshi cyane n'ibugane na hehe uzabantu bafite izuru rirerire bafite ziriya karakitazi z'abatutsi urabona ujya aho ngaho ukavuga byagenze gutya ukanegezagira ati ukanatukana urumva b'abahutu. Ejo maze njyana n'umugabo iyo icyunamo kigeze yari itahiraga yigiraga aho bazangororera nk'uturaganira aramwatsi ati ubu byaroroshye ntabwo nzajyayo mbese kuki se yajyagayo rero njye kwibuka rwose numvaga ubu ngubu byaroroshye akakubwira ntabwo njyewe n'ubundi ntabwo abatutsi mbakunda akabikubwira hari abantu umwana barireye aranavugane ku kintu kijyanye n'umwana wawe nawe yanga abatutsi arambwira ati tutinya kubibabwira kubera iki se kiriya cyana cyabivuga ku ishuri umwana uvuka uyu munsi arakubaza si papa abahutu bose ni abagome umuntu arimo gutanga ubuhamya arira avuga ngo abahutu baratwishe batwica nta n'uwabangaga nta n'uwarwanye nabo ntaki ari umuntu from nowhere urimo kwitangira ubuhamya umwana akubaza papa abahutu ni abagome fasito umwana ntazi umuntu icyo ari cyo ntazi umututsi icyo ari cyo arimo arabyumva jenoside yakorewe abatutsi hari iyo utanga ubuhamya akavuga ko abahutu babishe ugatangira kumubwira yuko ubwoko bwose bugira imbwa n'abagabo haduye atagira ubwoko ugatangira kumubwira ko hari abahutu beza bitwaye neza bitwa abarinzi b'igihango banahembwe na unity club bona amagerage ngo abakerensa amahoro baba atarayabura uwigeze kuyabura niwe umenya icyo amumariye uwaraye atagohetse agatotezwa azira ubusa buryo iyo uvuze amahoro wumva icyo bisobanuye. Iki nawe abashaka kuvuga ngo ntushobora kubwira umuntu utaragiye tingitingi ngo umubwire uburyo kwikorera umusambi bimera, ariko umuntu wikoreye umusambi akajya tingitingi cyangwa akajya benako cyangwa akayaca kizinga akajya nyikivara umuntu ntuzi akubwira uburyo ubuhunzi buryana umuntu waraye mu masaka imyaka n'imyane uzi abana b'inkotanyi baguye mu rugano amwana akuma kubera ubukonje bwari buhari kandi niga ntabwo ingabo za Habyarimana bari abantu gutyo bo gukinira mu myitozo yari yarahawe ingabo za Habyarimana bari barabigishije kurwana cyane ariko ntabwo bigeze babigisha umutimanama wo kumenya uburyo bwo kutiyica kuko iyo baza kumenya ko barimo kwiyica ntabwo bari kwica bari kugenda bakarasana ku rugamba bityo hakaboneka imbwa n'umugabo ariko iriya tayimu yabaye sipenti ku basivili batazi nayo ibintu byerekera ntabwo ushobora kwica umuntu utakurwanya ngo nurangiza uzatsinde urwo rugamba ntabwo bishoboka iteka umuntu arwanya umurwanya ntabwo urwanya umusivili. Wari uzi ko Feza Market ari igisubizo mu kugufasha muri serivisi z'ubwikorezi buva cyangwa bujya hirya no hino ku isi nko mu Bushinwa, Amerika, Dubai, Dar es Salaam, Mombasa ndetse n'ahandi ku isi. Muri Feza Market tugufasha kujyana cyangwa kuvana ibintu byawe hirya no hino ku isi. Akarusho kandi izo serivisi uzibona nk'uwibereyeyo kuko dufite abakozi hirya no hino ku isi bagufasha mu kubona serivisi byoroshye. Ikindi kandi nuko muri Feza Market tugufasha guhahira ari hose ku isi mu buryo bworoshye kandi icyo waguze tukakigugereza iwawe. Wicikanwa duhamagara kuri nimero 0788631317 cyangwa udusura aho dukorera imbere ya Stade Amahoro tugufashe. Kabye inzozi zawe ubumwe muri miliyoni 75 z'abantu basura Ubufaransa buri mwaka bakaryoherwa n'ibyiza nyaburanga mu mijyi yawe iteye amabengeza irimo iyegereye inyanja niteretse mu misozi miremire iryoheye ijisho.
aya mahirwe agenewe abanyarwanda ntagucike nawe uryoherwe n'iki gihugu gifatwaho mu rwamo mukuru w'ibigezweho ku isi yose. Ubukira Bob France irimo gufasha abageni bifuza gukorera ukwezi kwa buki mu Bufaransa bakahubakira amateka zaho riteka mu mitima yabo. Ikaze kandi kubashaka kujya mu rugendo rutagatifu bagasura ingoro ya Notre Dame de Lourdes n'indi migi ya Bikira Mariya. Abifuza kwizihiza isabukuru y'ubukwe bwabo kimwe n'abandi bashaka kongera ibirungo mu rukundo rwabo bose bafashwa bakanoroherezwa n'izi nzobere za Kira Bob France zibakorera byose kugeza mubonye visa. Ukeneye ibindi bisobanuro wakurikira Kira Bob France ku mbuga nkoranyambaga zabo cyangwa ukabandikira kuri adresse ubona kuri ekara yawe. Kira Bob France, ton plus beau cadeau. Ibihe byiza kuri wowe ukurikiye Kwezi TV, abadukurikiye bari mu Rwanda mu bice by'igihugu bitandukanye n'abadukurikiye bari mu mahanga hirya no hino ku isi. Uyu munsi turi kumwe harya ubu ndamwita Lucky Murekezi. Ni umunyamakuru, ni umukinnyi w'amafilime, ni umushabitsi. Uburu murashyiramo n'ibintu bimwe na bimwe nkuziho tugeze bijya muri media. Ariko umushabitsi ni businessman. Yes, twari tuzi ko businessman akenshi aba ari abacuruzi. Oya, ubundi umushabitsi umva gushabika niryo jambo ryumvise, ni umuntu ushakisha umuntu utunutu kubitiriza wa muntu utega ziva wa muntu ubona deal ntabwo ngo bene isimbi ikora, ahubwo ko bitagayitse kandi kabiriho amafaranga kuki ntabikora. Muri abo bantu rero nakina barimo so impamvu hari ushobora kuba yaramubonye ahantu akora emcing. So ni umwe MC mwiza cyane, aramanutse kumubona rwose arimo gufata irembo arimo kuryoshya intro yawe kabisa, ikiganiro kidatangira kuryoha. Ariko numva biragendanye n'icyo nshaka tuganiraho, kubasha gukora ibyo bintu byose. Ariko hari ikintu ntavuze cyantunguye, urebye Lucky ni umugabo ukiri mutoya, nabonye ibiganiro by'ukora bigendanye n'amateka y'urugamba, gusobanura ibitabo bivuga ku buzima bwa Perezida Paul Kagame, uburyo yavuye muri ande, biriya bintu byose. So bivuga muri make uba wasomye uba wakurikiranye, ukavuga ngo uriya muntu umutwe we harimo ibiki? Ariko si ubuzima bw'ahubwo abasha kubikomatanya gute kugira ngo uzisange mu ibyo bintu byose? Bigenda gute? Ni Imana gusa cyangwa wenda hari n'amateka wenda cyangwa ubuzima umuntu aba yarakuriyemo butuma n'umuhatira kuba muri ibyo bintu byose? Shana Imana n'ubuzima ni uruvangitirane rw'izuba n'ibicu. Urebye, reka mfashe hano agatelefone kanjye kabe kajyamo umuriro, ndimo ndabona umugani wawe ndimo gutega zifano. Mbere na mbere reka ntangire mbasohoza abakunzi ba Ukwezi TV. Harya uretse kuba narakoze ku kwezi, hari ubwo twiye tugirana ikiganiro cyatwagiye ikiganiro cy'imvubu. Cy'imvubu cyagiye, ya mvubu twagiye kureba cyagiye hahandi kamera nk'umuntu wari mu mvubu atari nawe wagiye mpfunyikira kenshi kwihangana. Ariko reka ibyo reka nkubwire, abantu baragiye bahura n'ibibazo bikomeye mu buzima bakaniheba, ariko bamenye nk'ibibazo bahuye nabyo bakamenya nk'iryinyo ry'imvubu bahuyemo ryamvunikiyemo. Ariko ukarokoka ya foto nzayereka abantu, uzayibereke iyo stori ni yo nayihaye bwa mbere ukiri ku Nyarwanda. Ntabwo rero sinamenye nahera kuki cyangwa ndahera kuki, keretse wowe urebye mu byonzi none yanyera nkubwira amateka ya buri kimwe naho ubu uyu munsi wenda cyaba kigeze mu bijyanye wenda no muri ubwo bushabitse wenda cyangwa se wenda ukambwira ngo bivugaho general. So njyewe ikintu cyanyinteresheje cyane, iyo ubara inkuru zijyanye n'urugamba, gukora amadokumentari ajyanye n'urugamba, uburyo ubivuga ya materime ahantu hose urugamba rwagiye rubera, ubivuga n'umeze nk'umuntu wabibayemo. Biriya wabibayemo niba se wabibayemo kugira ngo ubivuge wumva kuko wabigezemo bya nyabyo, ubikomora he? Ni indasano, ni indasano, ni ukurasirwa ku mutima wanjye cyangwa se wenda umutima w'umunyarwanda, nkumva yuko ariho hantu nisanze. Imibare niyo mibare njyewe iba muri njyewe, navuga ko ari ibintu biba mu maraso yanjye wenda ku buryo ari ibintu njyewe nkunda. Reka nguhe nk'urugero, Teo, njyewe wenda bifitanye isano n'umwuga w'itangazamakuru. Kera hambere nkiri muto, reka wenda mpere nko ku mateka ya buri kimwe, ikintu cya mbere nabanje gukunda mbere y'ibindi byose ni Urwanda. Urwanda rero ntabwo nagize amahirwe yo kurukuriramo, Urwanda nagize amahirwe yo kurukundishwa n'umubyeyi wanjye.
ntago ari ibanga twabaga muri Uganda mbere ya Jenoside yakorewe Abatutsi. Hari ikiganiro Louise ajya akora kitwa ngo intimba y'abanyamakuru. Nkunda ko aganiriza buri muntu akamubwira intimba ye, hari n'abaruhuka bakarira. Bira ni byiza cyane umuntu kuvuga intimba muri ku mutima, kuko akenshi abanyamakuru uretse abangaba tuzi bo kuri YouTube aza akavuga, hari n'umupastor Jean nawo nyurira koko. Akenshi ntabwo bakunda, akenshi yumva yabitunga mikoro, ariko akenshi kugira ngo abone umutunga uretse ibiganiro mbwirwaruhame nka za bya biganiro bya Pax Press mujya mukora, za Crossfires n'ibindi, ariko akenshi ntabwo abanyamakuru bakunda kuvuga ku nkuru zabo ziri personnel. Akandi nabo akugahinda baragafite. Fata nk'urugero nka bira Bwana Cleophas Barore yagarutseho DG w'ikigo cy'igihugu gishinzwe itangazamakuru RBA, avuga ngo nk'umuntu wagiye gutara nk'inkuru ya Leo Mugesera akajya kuyitara hariya, k'abaturage bo babaye convenke uwo wayitaye ashobora kuba yaragarukanye wenda umutima muri urwango, cyangwa se yaragarukanye intimba n'agahinda, kandi ya nkuru agomba kuyeditiva. Ya nkuru ishishikariza abantu yuko bazanyuzwa muri Nyabarongo, ishishikariza Abatutsi ko bazanyuzwa muri Nyabarongo, kubisobanura neza ko abenda ariyo magambo y'urwango ntabwo ari amagambo meza, ni amagambo yo kurwango. So tuba muri Uganda, papa yajyaga agira agahinda ko kuba atari mu Rwanda, urumva akamemo nawe gukumbura abavandimwe, gukumbura ndabyihutisha. Uwo mu gihe cya Jenoside ubundi imbere yarandikaga bakamusubiza buriya kuruwa ruje yajyaga itwara inzandiko z'impunzi, ikaza Kabgayi, ikaza hehe hose ikagenda itanga inzandiko. Mu gihe cya Jenoside papa yarandikaga, yamara kwandika kuruwa ruje atwara urupapuro, yakwandikira umuvandimwe umwe agasubizwa n'undi, yakwandikira n'undi yandikiye mbere agasubizwa n'undi kugeza igihe bashiriye. So iyo rero akenshi kubera ko hariya twaryamanaga kenshi n'ababyeyi bacu, ugasanga umuryamye nk'iruhande, yabaga asanga kenshi yiririmbira nk'indirimbo z'ahangaha mu Rwanda. Buriya nawe mpamvu ngiye nikundira igisope, kubera ko nakuze arizo ndirimbo umubyeyi wanjye aririmba. Aririmba indirimbo zo hambere zaho, harimo fakture za Byumvuhore, ugasanga arimo araririmba indirimbo zizatambuka kuri Radio Muhabura, ugasanga arimo araririmba indirimbo za Nkuru Nziza, ugasanga arimo araririmba indirimbo za ba Rujindiri, mbese izi ndirimbo z'umuco za Mpore Wararaye, ugasanga arimo n'izo ndirimbo aririmba. Umwana wawe rero iyo ukuze ibyo akubona akenshi nta bindi ajya gushaka ahandi, ni ibyo ngibyo akurana. So tugarutse mu Rwanda rero, tugeze mu Rwanda anako tukiri Bugande, ndi umwana mutoya yanyigishije gusoma no kwandika Ikinyarwanda kandi nkagisoma neza. Abarimu rero n'abandi bantu twabanaga bifuzaga kumva ndimo gusoma Ikinyarwanda, ahubwo ingorane aho zabagaze twasomaga ibyo twanditse, kuko nta bitabo twabaga dufite by'imfashanyigisho cyangwa se wenda ibinyamakuru twabaga turi bwumve. Iyo tugere mu Rwanda tuza kugira amahirwe yo kugira ibitabo birimo n'imyandiko, noneho yaba yabonye umushyitsi akumva ari bumwakirize ko ndi bumusomere inkuru, maze nkafata inkuru ye nkayisoma, kuko nkayitantamura umugani w'ayandirimbo nkayimanuka inkuru nkayisoma nk'umasomo ntangaye ko nenera niyo gusoma cyane. Noneho urumva gukurira muri izo situasiyo, noneho hari n'indirimbo zaririmbwaga mbere z'inkotanyi, amarira y'abanyarwanda zahanagurwa no gutsinda urugamba, ibintu nk'ibyo nibyo bintu twakuriyemo, nibyo bintu twonse ubutwari bw'ababyeyi batabariye igihugu. Nta kindi kintu nigeze mbona gishobora kuvuga ngo mbese urebye nta kintu na kimwe kigeze kintandukanya n'inka n'u Rwanda ndetse n'abanyarwanda, nta kintu. Iteka ryose numvaga ndi umunyarwanda, kandi naho tugereye mu Rwanda ngewe ntabwo nigeze mba aho leta yadutuje. Nasubiye ku isoko iwacu, aho iwacu bakomokaga, aba ariho njya, aba ariho menyera Ikinyarwanda. Niyo mpamvu usanga umuntu ambwira ngo urajya kurasabira umugeni, amubwira nti hoya, iyo myaka ntabwo nari nayigeze, kiriya Kinyarwanda cyawe ndifuza yuko wazansabira. Ambwira ngo iyo myaka yanjye ntabwo inyemerera gusaba umugeni. Ariko irembo warifata nk'urwanda irembo, kuko ari mu muryango, ari abantu bakeya, aho ngaho dushobora kuganira, kandi mushobora no kuba mungaragiye, aho ngaho ntabwo bimeze nk'ubukwe, kuko hari ikintu kiri vasite. Mu itangazamakuru aho ngereye mu Rwanda twumvaga Radio Rwanda,
ba Victoria Nganyira ba Kamuru Charles ba Martese Mukanya ba Dismas Mukesha batware ba Crema hozariye musimbo mu connection amategeko Pierre Serge Guillaume Serge nzabona imana baba banshimye imana Samugodi ba Tisian Mbangukira ba Namuhanga Ninje Manuel aho ba Ruize baziye Victoria namuvuze yego ba Ruize aho baziye Nganyira abitwaga ba Albertine Uwimana siko Francois bazoma Albertine Uwimana ndarumva bandi bamwe mukuru bose bagiye baza bano uyu ngukore Pax Express I don't know oya no mugabo umugabo nawe yakoze Albert Godwe nawe yakoze kuri Radio Rwanda ba mugabo Justin utwo twagashuhe n'ubwo mugabo itangazamakuru gutyo aho nigaga n'umushuti wawe Gatare Jarambere Gatare nabavuye kuri BBC nubwo namumenyegewe ariko muri gashuhe naramwumvaga ari kibihirangira ngo ariko none havire kuri BBC nubwo natangiye kumwumva avuga ngo umuntu aracenga agacenga n'intuza burya harimo ama speeches ya perezida yajyaga akunda gusobanura ari mu cyongereza akashyira mu kinyarwanda hari akantu yajyaga akora kera baratwandikiye yego akasoma amabaro abantu banditse byararyohaga cyane Radio Rwanda biragenda njyamo narikundaga cyane uretse ko n'ubu ndabikunda nta kibazo noneho nuko ngukore no kumva umwuga w'itangazamakuru nkumva nahora numva radio aho nabaga ndagiye inka nta yindi mikino nabaga igihe najyagamo mu gihe abandi bajyaga bajya kwiyakana utegana zo za rugonde hene n'imirandano n'iki cye nabaga ndimo kumva radio kuva mu gitondo saa mbiri radio ifunguye kugeza nimugoroba aha yarafungaga saa tanu yafungaga saa tanu abantu benshi batabizi yafungaga saa tanu ahubwo yafungaga saa mbiri za mu gitondo yego ikaza gufungura saa tanu yafungaga saa mbiri kuko ndibuka ko hajyagamo ya ndirimbo yubahiriza igihugu ya kera hanyuma ariko twebwe twagiraga amahirwe yuko iyo Radio Rwanda yafungaga twahitaga tujya ku yindi mirongo y'Ubugande zitwa za Voice of Kigezi 89 gatonye zitanu bene na Runyankuruza urumva tukavanayo tukajyana kuri za Radio West ukaba hari n'igihe wakaragaga kuri za Mwa cyangwa za Swa ugasanga urimo urafata izo bita za Kapil FM zo muri Kampala so ugasanga abari kuri iriya side yo ku ruhande rw'uburasirazuba ugasanga barumva radiyo z'abaturanyi wenda kimwe n'uko wenda abandi bo mu Bugoyi bashoboraga kuba bumva wenda izo hakurya mu baturanyi bo muri Congo wenda i Burundi gutyo ntekereza ko wenda niba i Burundi ngira ngo yarafungaga ubwo abeze bazatubwira hari umugabo utwiye uganiraho witwa Jabo Jean Marie yahoze akora kuri radiyo y'i Burundi urumva baraza baramurinda hari kugeza igihe za radiyo disi ziziye siti radiyo inshuti ya bose radiyo sarusi zikora ikosora rwose ibiganiro ari byiza hazo porogaramu nziza itangazamakuru ryo mu Rwanda iry'igenga n'iry'igihugu zitangira kuzamuka no gupigana kugeza igihe haziye na za YouTube noneho utaba wabonye akazi kuri radiyo Rwanda cyangwa ukabone kuri radiyo sarusi wowe ukakiha nibyo ngibyo nuko nguko reka dusubire inyuma hari amateka wadusubiriyemo mukiri Uganda ndetse munageze mu Rwanda iyo ukurikiye nizo kubaza ikibazo utansubije neza ngo nyurwe uko bikwiye ukurikiye ngiye nkurikiye ibyegeranyo ukora kubijyanye n'urugamba rwo kubohora igihugu ngira ngo ngiye wenda ikintu nasangiza abantu iyo nkeneye gusobanukirwa ntavuga ni kuse niyo mpamvu ndaburugero nk'ikibazo nakubajije niyo kiba ari yabintu ubivuga nk'uwo bibayemo yego kuko waba ushatse reka ntaburugero rw'ikintu nakubajije niyo mpamvu yatumye Major General Paul Kagame asanga nyuma y'urupfu rwa Fred Gisa Rwigema kuki yahise avana ingabo muri biriya bice by'umukenke akazijyana mu birunga ntabwo numvaga filozofi yabyo ndibazara ko kandi aransubiza kandi ndabyumva numva impamvu yabyo uvuga ngo iyo uri kubisobanurira cyangwa se uri kubisobanura n'abandi bantu cyangwa se ubisobanura mu madokumentari ukora njye mba numva wagira ngo uri hafi aho ngaho na kamera ku buryo wabyifatiraga kurya kuntu uba wumva buri kantu kazi ijambo ku rindi ubikomora ku ki bo ni icyo ngicyo nakubwiye ntangira kuvuga stories ntangira kukubwira inkuru zanjye nazikubwiye mu buryo bwa rusange ariko isoko ni imwe isoko ni y'ubunyarwanda ariko n'ubundi mba bigusobanurira neza nk'uko ubyifuza aho ushaka kurasira ndimo ndahumva ni ukuvuga ngo
ziriya nkuru z'urugamba nta ndakubwiza ukuri u Rwanda barutubwiye mu buryo wowe udashobora kubwiyumvisha twumvaga yuko u Rwanda ari igihugu pro kirenze ibindi bihugu byo ku isi wumvaga ko ari ijuru bano bantu barwanya urugamba inkotanyi reka ariko mvuga inkotanyi kugeza n'igihe na FAR bakora igisirikare kimwe muri RPA igihe nabo bahuje imbaraga mbere ku rugamba rwo kubohora igihugu hari abantu barwanya urugamba akagwa ku rugamba akishimira ko ataguye ku butaka ubwo mu kindi gihugu ejo nari ndi ahantu hitwa za Kibirizi muri hafi iyo ngiyo mu cyahoze ari za Nyaruhengeri ni muri Butare umudamu umwe ambwira uburyo bahunguka baje bababwira yuko u Rwanda rutemba amata n'ubuki barangije baraza bambaka ku rusumo umugabo aravuga ngo imodoka ntihagarare ihagarike arangije aryama imbere y'imodoka ahobera ubutaka aravuga ngo Rwanda ndongeye Rwanda gihugu cyambyaye ndongeye nkugarutsemo mpumeka ubu kuko nkugarutsemo nkari umurambo Rwanda ubu ndagarutse ndaje nje iwacu ntabwo nzongera kwitwa se wagiye ukota ntabwo nzongera kwitwa Kadihira ndeteze ntabwo nzongera kwitwa umunyamahanga ntabwo nzongera kwitwa impunzi ntabwo nzongera guhezwa ku bikorwa bimwe na bimwe erega kwitwa impunzi hari ibyo utabona hari nta ndangamuntu ugira ugira indangampunzi ntago ndi kumwe uze kumbwira nkwereka indangamunzi ya papa ndayigiramo hano ndayigira mu ikofi yanjye ndaza kuyikwereka nta burenganzira uba ufite mu gihugu kitari icyawe kandi aho ngaho uba udafite uburenganzira haba harahoze ari ahanyu iyo amateka tubwira yuko iki gihugu mbere yuko twongera kukigarukamo nk'abanyarwanda twese bakakubwira bati abakoloni bagize uruhare mu kudutanya ntabwo aricyo cyonyine baduhemukiyeho batwambuye n'ubutaka baricaye baratugabana barangize bafata abavandimwe bacu babarekera hakurya muri Nkororo hanyuma isambu yanyu ikambuka umuyanja ikagenda ikagarukira hakurya y'umuyanja mu Rwanda indi ikajya muri Uganda bakayicamo kabiri umugabo akagira umugore mu Rwanda akamugira no muri Uganda niyo mpamvu bakubwira ngo abavuga ikinyarwanda ibyo urabizi ariko wenda reka tuganire n'abandi nabo bajye bajya no muri komantere tuganire niyo mpamvu bavuga ngo abanyarwanda umuntu uvuga ngo abavuga ikinyarwanda bo muri Congo abanyarwanda uyu murenge se wabahungira n'abanyarwanda niba uko umuntu ari umunyacyangugu cyangwa ari umunyagisenyi n'abanyarwanda buriya butaka n'ubunyarwanda n'ubunyarwanda ntabwo ndimo kuramforosa ngo abajye kurwana bagende ngo abarwanire igihugu cyabo n'uburenganzira bwabo ngo barwanirire gufata kariya karere ka Kongo ngo bakashyire ku Rwanda ntibishoboka ariko bo barashaka kongera kugira ijambo iwabo aho byamenyeshejwe bagashaka ko niba ubutaka barabukase buri habo banyarwanda abo banyarwanda urashaka kubirukana kugira ngo ubambure ubutaka bwabo bo babugusigire kandi uwakase yarabakatiyeho bakaba abakongomani logike na leti president Nyerere Kampala Julius wa Tanzania nawe yabigarutseho aravuga ngo ikibazo cya Kongo ni ikibazo cyatangiye kera bakimara gukata imipaka abakongomani bari basanzwe muri Kongo ntago bifuzaga yuko babana n'abavuga ururimi rw'ikinyarwanda kandi niba barabakasuka bakatana n'ubutaka bwabo redi bagombaga kuguma hari siko bimeze so mvuga ngo rero wa muntu w'umunyarwanda wavuye mu gihugu cye agahunga itotezwa ry'abatutsi 5 9 6 2 7 3 kumeza ukazamura noneho muri 90 muri 90 abanyamutara bararashwe bya seriye abazayirwa barasha abanyamutara haguye abantu benshi cyane z'abazimina ubumwe azakwereka inyandiko zakozwe kandi ni ibintu by'ukuri wagenda mu cyazo ariko mini umuvumbi bakabikubwira ntabwo babashaga kurobanura umuhutu n'umututsi kubera ko bose bakoraga mu maranshi ntuzabikurikire urebe bivuga ngo amateka yacu ni amateka akomeye cyane ariko ni amateka atadutanye n'igihugu cyacu ntabwo umuntu umwe aravuga ngo we just they are joking uraho ngaho nyine urimo urikenera bisanzwe ariko igihugu cy'umuntu ahantu umuntu agira uburenganzira bona amagerere mu ngabo akerensa amahoro baba atarayabura uwigeze kuyabura niwe umenya icyo abumariye uwaraye atagohetse agatotezwa azira ubusa buryo iyo uvuze amahoro wenda icyo bisobanuye
sinaho ashaka kuvuga abashaka kuvuga ngo ntushobora kubwira umuntu utaragiye tingitingi ngo umubwire uburyo kwikorera umusambi bimera ariko umuntu wikoreye umusambi akajya tingitingi cyangwa akajya benako cyangwa akayaca kizinga akajya nyikivara umuntu uza kubwira uburyo ubuhunzi buryana umuntu waraye mu masaka imyaka n'imyane uza abana b'inkotanyi baguye mu rugano amwana akuma kubera ubukonje bwari buhari bimwe twari tugiye kuganiraho mu kanya so ni ukuvuga ngo uko gutamikwa u Rwanda ukumva yuko u Rwanda ruryoshye igihugu cyawe nta hantu wabikwepera nibyo akenshi byagiye biduhuza n'amateka ayo mateka yatumye tuva mu bihugu by'ubuhunzi hanyuma abanyarwanda bagataha n'ushaka gusubirayo agasubirayo ariko azi neza yuko at any time yifuza kugaruka mu gihugu cye atagihejwemo kuki inkotanyi zavugaga ngo come and see go and tell kufuza ikinyarwanda nuko bifuza igihugu cy'abanyarwanda bavuga ikinyarwanda badahezwa ikinyarwanda umunyarwanda akaba ari igihugu umuntu ashobora kuguha serivisi atarebye izuba akaba ari igihugu umuntu ubwoko umuntu w'ukomoka mu bwoko aba atari imbwa kubera ko ubwoko bwose bugira imbwa n'abagabo dufite abahutu bitwaye neza dufite abahutu bakoze jenoside sibyo ariko tukagira kimwe nuko bavuga ko perezida w'interahamwe Robert Kajuga yari umututsi mbere interahamwe zitangira bavuga ko spirit nyine ngo ari urubyiruko ngo rw'ishyaka urumva so icyo tuvuga ni iki ni uko umuntu buri muntu wese aho yaba ari hari hose ntabwo haduyi agira ubwoko ntabwo aduye agira ubwoko none se Habyarimana yavugaga bari izina na ba Muvunanyambo yabavungaga se atari abahutu be n'abo masuka bafungaga ntibari bafunze se ni ukuvuga ngo abafunga kuko bari haduye wenda bashaka kumwambura ubutegetsi n'ibindi na za kudeta najya numva bavuga ku kimotanyi zaje zikabafungura ni uko bari bazi ko bafunguye amaboko nawe niba rero twaraganiriye niba wenda twarageze mu gihugu cy'u Rwanda natwe tukavuga tutireka reka nivugeho nkavuga nti reka ngire initiative yo kwereka abantu by'umwihariko badasoma ibitabo biba byaranditswe n'abahanga kwandika buriya ni bije ndukuyanga niba guhera reka dufate nk'urugero rw'igitabo cyitwa Virgen v'u Rwanda entretien avec Paul Kagame ni igitabo cyanditswe n'umubiri cyitwa François Mesera ni igitabo yanditse mu gihe cy'1996 ngira ngo 1956 gutyo niba ntibeshye ariko kiriya gitabo yacyandikaga inkuru zikiri fresh umuntu abasha kurenga imirambo hakiri inkambi hakiri za operasiyo turikwaza za zone turikwaza n'iki no muri sekiteri y'umutekano hakiri mu rwigere turwisubize bari za kamanyira bavuga ngo rwigere urusubize so bivuga ngo inkotanyi zirarwana zivuga ziti twebwe ubumwe bwacu buzaturuka no kunga igisirikare no kunga abanyarwanda hanyuma abandi nabo bavuga ngo rwigere urumpereza kubera iki bashakaga ibyo nabyo byakurikiwe n'igihe cy'abacengezi abacengezi kugeza tariki ya 4 Nyakanga ubumva iyo bavugaga igisasu ugeze kuvuga kuri Gatare kiriya gihe batangaga ubutumwa bwo gukangurira abantu kwirinda ibisasu ndabyibuka yego ubu igisasu cyo cyaturikanaga umuntu hari abantu bagiraga icyo gikomere bagatandibuka bya bisasu byaturitse mu gihe gito gishize ihungabana ntabwo se mwishe sitore ya generali yemwe itatopu genero James Kabarebe arimo kuvuga uburyo abasirikare barashe umwaka agasara mwishe avuga kuri afande Albert Murasira minisita amuvuga avuga uburyo nyine perezida bitamushimishije ko abantu batari bakwiye gusubiza abanyarwanda mu gihe cyo kumva urusaku rw'imbunda so icyo gihe rero njyewe nibwo nafashe nakuze mbyumva numva mbikunze numva urugamba rw'inkotanyi buriya nasomaga n'ibinyamakuru imvaho nshya ranvero wa reve nkirebera n'amafoto tu ikinyamakuru bitaga ingabo yego ndakizi cyari mu ba Mungwara Karama 60 ni leta yitabye imana ari sajenti ndakizi cyashushanyagamo na ba prosperi bitembeka ubu ngubu hari turamushuje ari mu bihugu byo hakurya y'amazi so today noneho nkunda gusoma nkasoma so urugamba rwo kwibohora kw'abanyarwanda rero
rwo guhagarika no guhagarika genocide ni igitabo na late captain Ndahiro Rugani yanditseho yaracyanditse ni igitabo kiza cyane sorry mbabarire Ndahiro Rugani rero acyandikaho ni yacyanditse noneho etape par etape y'urugamba guhera ku tariki ya mbere nako yahereye na mbere yahereye imbere arazamura none hagera no ku ruhare rw'abaganga agera noneho no ku ruhare rw'abanyarwanda peke yake agaragaza uburyo za bravo zatatse za byumba agaragaza zino batariyani zafashe akarere ka Mayaga ziturutse za byumba umutara kibungo komeza uburyo bagabanye batariyani zimwe zizahanga uburyo amakombine mobile forces yagiye agerageza gutabara abanyarwanda uburyo umuntu wese ashobora gutekereza akavuga ati kubera iki nyakubahwa perezida wa repubulika uyu munsi icyo gihe wari majoro yaje akaza gusimbura Major General Fred Gisa Rwigema wari umaze kwitaba Imana abasirikare batatanye ibyo ni ibintu bivugwa na buri mukomanda wese ufashe mikoro akababwira uburyo babasanze bari disparity baratandukanye baracitse intege ingabo za Habyarimana zibita indara zo mu Kagera hari abasirikare benshi bagiye bongera basubira inyuma withdrawing kubera kubura umugaba ingabo zidafite umugaba bazita impehe bakambuka umuvumba bagakambakamba abana b'i Burundi hari abaturutse i Burundi batari bamenyereye iriya nzara yo mu Kagera bakakambakamba bakagenda bakambuka harya hakurya bakabaha amata bakondoka bakazongera bakagaruka ku rugamba cyangwa se wenda bagatabanyika simbeze hari ngiri muto jyewe hanyuma ukareba uburyo yahageze arahareba abona uburyo baraswa babareba neza mu mutara nawe uraharora nubwo wagufata akagushyira nko mu mishongi akabishunika cyangwa akagushyira nka Rwagitima kwa mwambiri keretse gukizwa n'iriya misozi ya Ntuza yo mu bukomane bwa Nyakayaga ahasigaye hose si imirambi umusozi ngira ngo ndo uri hafi ni za Nyamirama na hariya hejuru kwa Babwimba muri za Nyagashanga ariko ahasigaye hose ni imirambi rwose Gasinga aho ngaho harya hakurya hose kandi ndumva ibyo ni byose nka Nyagatare na Gabiro zavuye ku tariki ya gatandatu ukwakira urumva nyuma y'iminsi itandatu urugamba rutangiye so wakwibaza ngo urugamba rwari guhagarara ryari rero iyo Major General Late Gisa Fred Rwigema ataraswa rwa rugamba rwari umva intambara ku tariki ya gatandatu yari igeze hari hano hirya hafi mu maso ya Kayonza ahubwo ngira ngo baza baranahageze ngira ngo niba nibeshye ko umuntu aba yakuvuga amacumu atarwanye urumva urumva intambara byari gusoza bite nyakubahwa rero yaza agasanga byasubira idubi no kuza nawe ntabwo byari byoroshye ariko kubera yuko u Rwanda rwagombaga kubohoka kwa Kesaswa rwagombaga kubohoka uko byagiye nuko ariko kose kuko byaza bikunze imyaka muri dokimantere zawe harimo hamwe usobanura kubera yuko ari ibitabo bya ari ibitabo bitari byanjye ngimpamvu ibitabo si ibyawe ari dokimantere ni izawe yego impamvu kwa dokimantere zawe dokimantere ngo uyikora ahera ku by'abandi akotinga iby'abandi so hari nk'aho usobanura uburyo yaje urumva nk'igihe uburyo yaje nuko yasoganyije ingabo n'uburyo ariko na mbere y'uburyo ba kamandazi mbere y'ukoze uburyo mbere na mbere yumvishemo yuko umugaba wari umugaba ashobora kuba atakiriho n'uburyo yagize intimba ariko akahita abisha Jeannette Kagame n'uburyo yafashe icyemezo n'inzitabo yahuye nazo ni ibintu ni sitori umuntu akubwira ukumva iraryoshye kuyinawetinga kuyivuga ariko watekereza ibyo bihe byo byari bitaze bimeze nka filimi byari bikomeye donc iyo ukurikiye amateka uburyo nta rugamba rworoha uburyo nta rugamba rworoha rubaho uvuga ngo iyo ukurikiye amateka ukareba uburyo nka mushiki we nawe ni late Joy Agaba uburyo baganiriye bahuriye Nairobi amubwira ati ndagushaka tuzahure Nairobi tuganire akamubwira iby'urugamba yazavuga ati ndagiye akabwira n'umugore ngo ndagiye ushobora kutagaruka hari ushobora kugwa ku rugamba cyangwa se wenda ushobora gukira ariko turagiye tugiye kurwanira igihugu cyacu icyo twifuza ni uko tuva mu mahanga Rwigema nikurikiye neza no mu ndasano ze ntabwo ari Rwigema gusa ahubwo ni Rwimage u Rwanda Rwimage
iyo rero ubwabyo ubikurikiranyije uko wifuza ko wenda buri muntu yamenye yuko uru rugamba rwari ngombwa kandi rwagombaga kurwanwa kugeza igihe umunyarwanda wese arugiriye uburenganzira uko yabyifuza atabyifuza nuko nta munyarwanda n'umwe wagombaga gusigara hanze kubera ko yabuze uburenganzira bwo kugera mu gihugu cye. So ikintu cya mbere, abasirikare b'inkotanyi bari well trained, bari bamenyereye intambara, bari bamenyereye urugamba, kandi urugamba bari bararumenyereye kubera iki? Kubera urwango. Muri 82, 81, 83 mu ntambara bitanwe za UPC ni ku gihe cya Obote. Ku gihe cya Obote abanyarwanda barirukanwe, birukanwe muri Uganda, hanyuma bahungiraho birukanwe aho bahunze. Urumva agahinda bahuye nako. Baraza bahungira za Mahega. Iyo bakubwira amateka ya Mahega bakakubwira, wageze Nyagatare ureba aho ureba ahari gereza y'abana, harya inyuma gatoya Mahega, iyo hari ureba hakurya za Nyarupfubire, hari haguye abanyarwanda benshi abishwe na za macinya ubujyahabi kubera ko bari bari mu gihugu cyabo batagifitemo uburenganzira, ari impunzi zagihunze zigaruka ari impunzi zihunze aho zahungiye. Iyo logiki urimo urayumva, zigaruka ari impunzi zihunze aho zahungiye. Aho bita za Simbwa hano na za Kibondo, ahangaha mu karere ka Gatsibo, hano mu Kibondo sinzi niba ugihumva, bazakubwira uzagereyo barahari, hari n'abarokotse Jenoside batasubiye Uganda, uzajye bakubwira ubujyaha bibahuye nabwo. Abanyarwanda bo bakiriho nka promosiyo yavutse muri za 1962 barareraga bari bakuru icyo gihe. Uruhungo rwa nashobora kubaza ngo muri bangahe bakibara, bavuga ngo ndi mu kaga, mu runyangore ngo ni mu kaga. None ngo abanyarwanda bakavuga ngo turabizi nyine, turabibona ko muri mu kaga, ariko zi muri bangahe? Mu runyangore ndi mu kaga ruvuze iki? Simbizi, ariko ni imibare. Ni imibare kamemo. Urunyangore nararubwibagiwe, nanjye sindwibuka. Urumva, ugasanga ubanza mu kaga ari umunani. Ukareba uyu munsi wa none aho igihugu cyacu kigeze, ugasanga nta wifuza kongera gusubira aho cyavuye kubera ko bazi neza aho cyari kiri, ku buryo yaba umuhutu yaba umututsi nta wakwifuza ko yongera gusubira muri ako kangaratete, kuko bazi uko kwikorera umusambi bivuna. Noneho 86 yagera, bisi za Onatracom zikabamanukana zikabashyitsa hehe? Kagitumba ku boda, bati nimwambuke iwanyu mwabonye ubutegetsi wa Museveni. Abasore rero kubera bari bazi ubujyahabi, bari bazi uburyo iseru irimo kuvuza ubuhuha za nasho, bari bazi uburyo iseru ibamereye nabi muri izo nkambi zose bari barahungiyemo, bazi n'uburyo bafashwe nuko afere iteye, n'uburyo batigeze banagaruka ngo bemererwe gusubira mu miryango y'aho bakomokaga na mbere. Ubwo nimo ndavuga batarishwe na za sambasambareze n'imbunda zo hakurya hariya muri Uganda. Ubwo abasore basigaye uruva bari kujya he? Kandi cyose bari bafite yari ukujya mu gisirikare. Ubwo wowe wumva kwimura mu gihugu ukakira umuntu ufite imbunda, ubwo nanjye ndimo ndatekereza uwo muperezida watekereza akavuga ati uyu muntu bambitse generali uri hirya yanjye mu ntanzi z'urugo, kandi akabona iwanjye imyumbati yeze, we bakimwita ya mazina y'ubuhunzi. Icyo gihe sinzi uburyo wenda batari kujya nko mu mishyikirano, wenda bavuge bati ko mbona hari ahantu mumaze kugera heza, ntimushobora kuza tugahuza imbaraga tukubaka igihugu? Ubwo uburyo ibirahure byuzuye nibwo numva neza uyu munsi aho ikirahure cyagiye, gusa ku mutima tuzi neza yuko u Rwanda ruba ku mutima. Niyo mpamvu bavuga ngo Imana yirirwa ahandi igataha i Rwanda, ariko ahandi surabazi. Ese ubu turi miliyoni 13 kihariye, uriya ntitwari nka miliyoni, abanyarwanda ntibari nka miliyoni, ushobora kuba ari nk'eshanu gutyo. Nanjye niho nari ngiye kukubwira ngo ndumva zitararengaga eshanu enye gutyo cyangwa eshatu, ariko twanareba kuri Google. Ikirahure niba cyari cyuzuye muri 90, uyu munsi byagenze gute? Google byagenze gute? Uramutse wemeye ko cyari cyuzuye icyo gihe, uyu munsi ntabwo wavuga ko byari bimeze. Ni ukuvuga ngo kuriya rero bari baramenyereye urugamba, bari baramenyereye gupfa, n'ubundi baravugaga bati ni ugupfa no gupfa. Ayo mateka yose urayamenya, n'ubundi n'abandi benshi bayazi, ariko akantu ko kuba warakomeje kuyinteresaho noneho ntabwo turagera, kuko twavuze wenda nko kuri kariyeri y'itangazamakuru nk'umuntu ntabwo turagera kuri filime. Harya muri turayigeraho n'itangazamakuru, itangazamakuru ariko ni ibiryo ngiryo ngiryo. Urumva
ari amateka nakomeje kuyumva nakomeje no kuyaganira n'uyu munsi ndacyayumva iyo ngeze ahantu masanga urimo waraganira uburyo abana bashiriye mu mukenye nkumva uburyo nyakwa perezida Paul Kagame ati aha muzahashirira agatangira kurwana ibyo bita ngo ni gorilla warfare udutera ushuma bakajya bazamuka bakajya mu birunga nka tuvuge wenda nka company kaza nkahangaye gakubita papa ikiruka ikagenda ukaboga iti papa ikagaruka ikarasaho uko buryo nyicanekesha umwanzi igihe iyo stage ikagera bakayireka bamara kuyireka bakongera bakajya bavanga tuvuge mu birunga bakongera bagaruka bagatera kugeza n'igihe bavanye headquarter mu gihugu kimahanga baravuga bati headquarter igomba noneho kuba hehe kuba mu gihugu cyacu cy'u Rwanda ukanamenya ngo icyo gihe itari yagi Rwanda kiyongozi yari he reka tuganire tureke kuzana no wenda kugira ngo tukaza kubirenga mbonye mu cya 1994 Rwanda rwa 2 miliyari na miliyoni 6 n'ibice 7 na miliyoni 6 n'ibice 7 ni hafi aho ngaho urumva usubiye inyuma gato n'ubundi bagabanuka usubiye inyuma 1990 wasanga ari 6 zonyine cyangwa 5 n'ibindi kuko ibyo byose abaturage bariyongeraga Kata bese akubaza turacyaganira nako ndo bese si kuganira sino uvuga ngo nani ni umunyamakuru nawe urambaza nange ndakubaza turaganira komanda yari hehe batari bajya ku murindi nange ndakuza kwibaza narebye iriya ndake yo ku murindi mbere y'indake nyakubahwa perezida Repubulika uyu munsi ni perezida yari ku rugamba bisobanuye ko yari ku rugamba uko byagenda kose yari ku rugamba ashobora kuba atari behind enemy lines nk'ahangaha ariko nukurikira amateka uzumva uburyo hari za nkana za karama na shonga hari uburyo urutoki rwigeze kuba cleared bararukiriyaringa kugira ngo aho bari bamaze kumenya yuko ashobora kuba hari habera isibaniro byibura barebe yuko nawe yapfa ariko yari ku rugamba kugeza igihe n'ubwo reka dushinge headquarter n'ubwo urugendo rwa Imana avugiye ati ntihagire n'agasantimetero na kamwe bafata naho bari naho bahari badahari kandi rega ntabwo ingabo za Habyarimana bari abantu gutyo bo gukinira rega abantu bari gukora banabyumva barabiganumva bari abasirikare bafite imyitozo bari bafite abasirikare bize mu mahanga mu Bubiligi mu mashuri akomeye ya gisirikare hirya no hino bari abarwanyi yego ngira ngo n'impamvu batsinzwe murashaka kutazishakira ku mpamvu y'ubuhanga n'ibikoresho akabishakira mu mpamvu ya mindset kuko akenshi ntawe mu Rwanda gusa akenshi iyo ugiye kureba ari n'umuhanga mu by'intambara witwa umujenerali w'umushinwa wanditse igitabo cyitwa Art of War agaragaza ko igituma u Rwanda kiba mu bintu bya mbere bishobora gutuma utsinda kurenza ibindi bintu ibyo ari byo byose impamvu ituma u Rwanda ikintu kiri gutuma u Rwanda nawe iyo motivation ni ikintu gikomeye cyane ku rugamba mu gitabo cya François Misser nyakubahwa Perezida wa Repubulika icyo gihe wari Vice Perezida yari na Minisitiri w'Ingabo yaravuze ngo niba umuntu ashobora kwica undi umuyobozi abigizemo cyangwa umuyobozi akakwicira uwo wica atari umunyapolitike uwo wica atazi nawe ibya politiki bibera ukica umwana ukanavanamo inda y'umwana ngo na Rwigema yagiye ari mutoya icyo gihe uba uhemukira uwo wishe kuko n'ubundi atumva cyangwa uhemukira uba kwica ubwabyo impamvu ari ukwica habamo no kwiyica ikiri muri failures za mbere mu myitozo yari yarahawe ingabo za Habyarimana bari barabigishije kurwana cyane ariko ntabwo bigeze babigisha umutimanama wo kumenya uburyo bwo kutiyica kuko iyo baza kumenya ko barimo kwiyica ntabwo bari kwica bari kugenda bakarasana ku rugamba bityo hakaboneka imbwa n'umugabo ariko iriya time yabaye spent ku basivili batazi nayo ibintu byerekera ukagenda ugashyigikira ubwicanyi ndakubwiza ukuri
wibyo wazukica te ariko kwica umwana n'umugore bwabyo ubwabyo rwose mu banyarwanda bigutera umwaku nta gihugu wagira ugwa mu rwangaro n'ushobora kubona time yo kwicara hasi ngutegure n'ibindi ubwa utari wiyeza urabanza kiyeza ari amaraso akuborogera mu mutwe y'umwana wamanikaga amaboko kugera ngo papa rantokoze ntabwo ushobora kubona igihugu rero nubwo waba warinze kumanukira mu mitaka cyangwa ufite drone urwanisha drone ntushobora gutsinda intambara yo kwica umusivili umuntu kurwanya uziko n'umusirikare ari umusirikare umanitse amaboko no kwica abarwayi mu bitaro ukisashwa uziko n'umusirikare ari umusirikare umanitse amaboko utemerewe kumurasa yatsinzwe umuntu yatsinzwe uziko n'izo mboho bwazo amategeko ngira ngo yije nyeve ubwayo ataremerera no kuzitwitinga nabi so imfungwa cyangwa se imbohe zagise matekwa ariko nimba kubyita matekwa z'umwanzi bafashe uba ugomba kuzihereza uwo mu rwanda kandi tugeze duto caringa cyangwa mukazifatira ibyemezo bindi bitaro kuzica igihe tuva ibyo ni ibya gisirikare byo wenda wanazigubanurira iyo ngiyo abantu ntibabimenye si byo kubera umujinya yakurikiye ukanavuga ati niba tumufashe nawe yarashe benshi ariko niba atewe yakwanditse nabi ubu ugomba kwihimura ku mwana we uri kuri ekore segonderi dogwaza yewe ntabwo ari byo uriya mwana nta nubwo ari nawe gusa ntabwo ari we gusa ubundi iyo tuvuga amaraso ni amaraso umwana uzabyara aba agomba kwikiranura n'ariya maraso amena nubwo mu mategeko icyahari gatozi ariko bro ariko ingaruka si gatozi ingaruka bane mpamvu hari ikintu kimwe abantu benshi bavuga buriya mu buryo bw'amategeko icyaha ni gatozi ariko mu buryo bwaba buri morali bwaba uburyo bw'imitekerereze icyaha ni gatozi ariko ingaruka zacyo akenshi zigera kuva gukomokaho kurenza n'uko zikugeraho wowe ntabwo ushobora kugira ngo abize iby'imitekerereze ntabwo nashatse kuminimiza wenda ngo mvuge ko inkotanyi zitari zifite enemy kuko yari yagiye gusupeninga tayimu mu kwicana ariko n'imbunda imwe burya yarazaga igashobora kuba yasapotinga interahamwe zikamara abantu ubwicanyi burihuta rero iyo bashikamo bakarwana uyu munsi wa none twari kuba byibura dufite abarokotse byibura isansi riba ryari gufata umuhutu rigafata n'umutotsi kuko ryo ntabwo rihitamo ariko kuba barafashe tayimu yo kwica nka siteji ya jenoside y'ibyari byaratangiye gusa hari uhagaragara hakane yuko abatutsi batajya gukwabo cyangwa abatutsi bajya kwabo ndetse n'iyo wahagurutsaga umuntu ku wa mbere ku wa kabiri warababwiye bagiye ko yahagurutse mu batutsi n'abatutsi hagaragara bagira niba atari kubimenyesha yuko ari ugutandukanya abantu umuntu uhagurukije mu mwaka wa mbere ni ikimenyimenye ukamuhagurutsa mu wa kabiri n'imenye ntawashoboraga kubeshya kuko yamuka bamuvuze ngo uhagurukaba ahaguruka atariho habaga hari abamunyomoza risobanura ko babaga bazwi ibintu n'ubundi bizwi kuko byabaga byarakozwe bikongera bigasubiramo niyo mpamvu utashobora kuvuga ngo reka mpaguruke aho ntari bahita bavuga ati wowe urabeshya bivuga ngo bakubajije babizi ahubwo ni ukubikumvisha ni ukwibutsa kera inkiko zikangaga umwanzi noneho abatabaraga ntago abatwa baratabaraga abato bagatabara n'abatutsi bagatabara rubanda rw'umwami kugira ngo abasigaye inyuma bataza kugerwaho ingaruka n'ibyo bitero niba hari n'abatwaye bunyago bakaharanira yuko bari bubagaruze abanyarwanda bari bazi ubwenge akamenya ngo niba tuvuge wenda niba dufite Remera tukagera ku munyinya wa Remera tukagera Remera y'abaforomo tukagera Remera ya Kigali ukamenya ngo Remera nkuru ni iyi abanyabugesera batwara Remera y'akandi gace bayitwaye ukamenya ngo usigaranye murumuna wayo ariko mukuru wayo iracyari mu maboko y'amahanga ugaharanira ko n'uwo uzabyara azajya kuvuna Remera ya yindi yasigaye hariya kubera ko amateka kumarubona neza Remera nyinshi Remera ni uko mbyumva ni ukuremera ariko hari abantu bazajya gusobanurira wenda uzagirana ikiganiro na Nyirishema cyangwa se wenda nka Lieutenant na Koloneli Nyirimanzi nabo ni abantu b'abanditsi kandi bazi byinshi ku mateka burya bazi amabanga uburyo abitse mu misozi hari ikiganiro bakora kuri Radio Imanzi cyitwa Ijwi ry'Imana Gasanimenge muri Kibogo Radio Imanzi bahita ngo ni Ijwi ry'Impanda ya Kanyirambare buriya umushoboganiro bakagenda bakubwira buri gace bakakubwira n'indasano z'uburyo gihanga yahageze so icyo nshaka kuvuga ni ikindi kirote udusubiye kuri ya pointi yacu ntabwo ushobora kwica umuntu utakurwanya ngo nurangiza
uzatsinda urwo rugamba ntabwo bishoboka iteka umuntu arwanya umurwanya ntabwo urwanya umusivile ntibibaho niba abana baragiye mu nkotanyi wowe ugasigara kuki utajyanye nabo bigibura ngaho barimo kurwanira wowe ugeye nuko wowe wanze gusiga ubutaka gakondo uravuga uti ni ubutaka mfite uburenganzira ahubwo wowe wagombaga kurwana no gukemura icyatumaga barwana ahubwo noneho kugira ngo nituze mu banyarwanda rigaruke ariko urebe nawe ingaruka jenoside yateje abanyarwanda urebe umwiryane iteza urebe abantu bamwe batukana ku mbuga nkoranyambaga abura fakita arwanisha ugasanga arimo aratukana yahinduye izina nawe niba uri mu rwanda ugashaka kumusubiza nta mpamvu yo gusubiza abanyarwanda bafite fakita yo kuy'ubumwe bwo kongera kuba umwe batorekabwiye urimo uzafate nka peti furere wawe cyangwa grande sere cyangwa petite sere umuhakazi buriya uzambwira isano ya ruhiva y'ubwoko bw'ifindimi n'isano ya rubanda kubera ko twese ubundi turi magirirane buri muntu akagirira undi umumaro buriya biragoye cyane yuko ushobora gufata nk'uwo muvindimi ukamuhereza akazi akagatunganya nk'uko rubanda yagatunganya biragoye uzi impamvu niba rero ufashe umuntu ukimakaza umuntu wawe aha ngaha witaye ku gikorwa runaka ntushobora gutsinda ntushobora kugera ku nsinzi ntushobora kugera ku bikorwa by'amajyambere keretse uwo muntu afite imiziro niba ndiziga iwanyu nkaba narahemukiye yesu icyo gihe nagira imiziro yo kutaza gukora mu kigo cyawe muri kompanyi yawe ariko niba ari ntabwo mbona n'ubushobozi ntumakazi ukagahereza umuntu urebye ku zuru ni rirerire cyangwa ni rinini ariko ngewe mbere nasetse uzabona bafite amazuru manini cyane b'abatutsi bitandukanye na ziriya zino karakitarisitikisi si, abanyarwanda tugenderaho uzabona bafite izuru rinini b'abatutsi bafite inka uruhumbagiza bafite ibikumba byinshi cyane n'ibugana na hehe uzabona bafite izuru rirerire bafite ziriya karakitazi z'abatutsi urabona ujya aho ngaho ukavuga byagenze gutya ukanegeza giretimu ukanatukana urumva b'abahutu ntabwo ndimo kubivuga ibindi intashinari kugira ngo numvikanishe yuko wenda ngewe undi mwere ndimo ndavuga ibingibi kugira ngo mwanishe ejo maze njyana n'umugabo iyo icyunamo kigeze yaritahiraga yigiraga aho za ngororero nk'uturaganira mwatsatsi ubu byaroroshye ntabwo nzajyayo kuki se yajyagayo reba ibyo kwibuka rwose numvaga ubu ngubu byaroroshye nk'imeze bita iyo babivugaga agiye numvaga n'uturaganira tugera ku kintu si niba narabikubwiye ko tubona kuganira cyane ho niba narabikubwiye ho uburyo twaganira ku ngengabitekerezo yo ku mashyiga twaganiriye aha ni ahantu turi kumwe na wa muntu hariya hirya hariya ibyo twavuze oya ntago aribyo ntago aribyo sasa ndumva ntago sasa we akavuga ngo oya ubu akishare akakubwira ntago ngewe n'ubundi ntago abatutsi mbakunda akabikubwira hari abantu umwanya bari reyeri hari umuntu w'umunyakuri ukubwira uko yumva si bose mbese ntabwo yabuze kuri kamera ahangaha birirwa hano batera umubanda akakubwira kandi urabye wowe buriya uba ufunze uriya muntu aravuze ngo muzahora muri ayo mwibuka ni icyaha bigeze icyaha icecekere iturize wenda uzagenda uhinduka gake gake cyangwa se wigire ku mateka urebe ibyabaye wirinde ko bitakubaho ariko nyuma reka tuvuge arayandavugane ku kintu kijyanye n'umwana wawe nawe yanga abatutsi arambwira ati tutinya kubibabwira kubera iki se kiriya cyana cyabivuga ku ishuri akanda gakunze byibuze agatinya kubibabwira kiriya cyana cyabivuga ku ishuri bagukatira atarana noneho ntiwabakira turaganira uriya nawe ukiringa iminsi ishize ntabwo ubasha gukiringa umuganiro kuko yarakurebaga akaberereka ntimwibuka no gukeka atari n'umuri esikape wenda ntirumva so uyu munsi wa none tugeze kuri siteji byibura yo kuberereka wowe intekerezo zawe igihe kikazagera wa nk'urwagwa ikaguturumbukamo ukagenda se cyangwa ukabivuga n'ahandi ariko byibura iyo bivuze wowe ushobora gukurikiranwa n'amategeko ariko utabyibura wa wundi wese abantu agahabwa imbabazi wowe wabivuze uranafungwa bigize icyaha wakoze nabi pe
wapfobeje waciye abantu intege wageze gute wa urumva gutesha n'agaciro n'abantu barishwe muri buriya buryo bishwe nabi kuriya badafite kivurira uwasigaye ari umwe wowe waranyuze ugaca ruhinga nyuma ukamubwira ariya magambo ariko noneho hari uburyo igihugu cyarubatse cyatangiye kwiyubaka gihereye kuri zero sinzi niba uzi mu Rwanda birukana imiryango mpuzamahanga gihera kuri zero ku gusa kirakomeza kirazamuka ku nkunga z'amahanga ndetse no kwishakamo ibisubizo mu gihugu nk'u Rwanda cyangwa gukomeza kuba nka Somalia uberegeye abandi bazitekereza ko intambara y'ubunyarwanda ubundi yoroshye ko bari kuguma igirezo ikomeza ibohereza ikomeza ikabaha icumbi cyangwa bakomeza bakaryishakira noneho igihugu kigakomeza kijya muri ayo ngayo ugasanga uturere tw'u Rwanda tudafite amahoro ariko nubwo turatekanye niyo habayeho n'igitero runaka abakumiriza abarwanda nacyo bakagisubiza inyuma kugira ngo umunyarwanda atekane atari umuhutu atari umututsi ahubwo ari umunyarwanda umwana uvuka uyu munsi arakubaza si papa abahutu bose ni abagome araza akagusanga yumva ubuhamya niyo mpamvu nsaba nyuma bumwe izadufashe idufashe twese dufatanyije buri muntu rero icyo akora nubwo utaragera muri sinema nushaka kuza no kuyihora tuzayishakira ikindi gihe noneho twicare turebe ngo ese ni ihe topiki abana bakwiye kuba bakwiga nibaza bagasanga umuntu arimo gutanga ubuhamya arira avuga ngo abahutu baratwishe batwica nta n'uwabangaga nta n'uwarwanye nabo ntaki ari umuntu from nowhere urimo kwitangira ubuhamya noneho kuba papa abahutu ni abagome fasito umwana ntazi umuntu icyo ari cyo haza umututsi icyo ari cyo arimo arabyumva jenoside akorera abatutsi hari iyo utanga ubuhamya akavuga ko abahutu babishe ugatangira kumubwira yuko ubwoko bwose bugira imbwa n'abagabo haduye atagira ubwoko ugatangira kumubwira ko hari abahutu beza bitwaye neza bitwa abarinzi b'igihango banahembwe na unity club banafashije ubuse ugasanga hari muzee belgique uramuzi belgique namukoze documentaire imana ikomeze umutoza arahari barindikije se ntahari nuza ibikorwa bye byakomokaho barahari kubera we ntahari we umubiri we ntuhari ariko amaraso ye arahari kuko ari mu we uhari ari muri mwene data ari muri ba karebo na ba sara n'abandi belgique arahari hari n'ibindi bikorwa we yakoze niba jenoside yararangiye umujenosideri wamwiciye arafungwa kubera uburyo hari n'ingaruka byose bya jenoside n'intambara yo guhagarika jenoside n'iki no kubohora igihugu umugore aranapfa yicwa n'ubujyahabi ngira ngo niba yaricwa na malariya niba yaricwa n'iki n'izo ndwara z'ibyorezo si imbizi ariko arapfa ariko belgique wowe ndimo kukubwira nk'umuntu uzi niba wafashe iya mbere yo gufasha izo mpfubyi kuko se ntahari ari muri gereza nyina yarapfuye arabakamira yaragarutse yishakira inka nanone aravuga ati nubwo buriya kamere barinze batinze kumwica ariko uwo nguwo uwamwishe urumva ba Rutete Gerard bapfuye mbere ariko Rutete ni Sebamax ariko buriya ba Kamere batinze kwicwa kubera ko Kamere iteka niwe wahagararaga imbere y'abantu bavuga ati muramenye Kamere yari intore abantu bose baramukundaga bakamukundira ubupfura bwe uwafashe icyemezo cyo kumwica ni uwo nguwo niwe wari ufuri muri Mabuse asiga umugore nyuma aza gupfa hasigara abana Belgique arabakamira aza kuba na bitanahagije bamaze kugera abantu ubutaka bwo guhinga gusa imbabazi zindi zikenewe n'izina ntiyaba urugero rwiza rero inka rugamba yatanze Musengamana Sipiriyani izo ni ingero inzira nyuma nawe rero inka yatanze ntabwo Rugamba yigeze aho inka abatutsi yazihaye abanyarwanda Rugamba yahaye inka buri muntu uwo mugabo Rugamba nawe yaratabarutse rakiye ari kuvuga ni umuntu bamwise Rugamba ahanini kubera ko yitwaga Sipiriyane ariko noneho imico n'imyitwarire bye nabyo biza gutuma nyine bamugereranya na Rugamba Sipiriyane ku buryo abantu benshi mu gace yari atuyemo bari bamuzi nyine nka Rugamba nagira ngo nitaza kuvuga ko arakantu bataza kumubwira ariko wagabiye nk'abantu benshi ku buryo utaza no kubakonse ku buryo mu bantu ba mbere buriya bitabye gira inka mbere bitabye ya gahunda ya gira inka mbere buriya nuko utavuga ngo yarabanje kuko iteka intore zigira umutware n'ingabo zikagira umugabo intore zikagira uzigisha guhamiza n'iki kandi hari igihe wigisha intore
bikagenda neza ariko mu byukuri cyo nshaka kuvuga nuko numwe mu bantu ba mbere batanze inka kandi azitanga ntabwo yigeze yita ku muntu cyangwa umututsi kandi icyo gihe byari bigikomeye mu yandi magambo wenda uvuga ko mu murenge wa Mbuye aho rugamba yari atuye ko bahajyanagira inka basanze bari korosoro babyukaga basanze rwose ibikorwa nk'ibyo nubwo bititwaga gira inka basanze uwo muco rugamba yaratangiye kuwusakaza so nsoza nsoza kuri iki ngiki ni ukuvuga ngo uyu munsi wa none dusoza ku kintu kijyanye wantwaye mu rugamba rwo guhagarika jenoside turusimbukaho mbamo n'iminota mike kuri YouTube keretse wenda tuzajya dukora step by step wenda tukavuga tutereka tuganire ku gitero cy'agasantimetero uko cyagenze tuganire uburyo igitero cya Ntaruka tuganire ku gitero cyo ku Bunani Rumiti byagenze bite 93 ese amasezerano ya Arusha uyu munsi binyuze no mu byo mu rugwiro byahuje guverinema ya nyuma ya jenoside uyu munsi wa none byatanzuye umusaruro wewe tukaje tugutegana muri ubwo buryo ariko noneho reka nkore wrap up kuri jenoside gatoya nuvuga ngo nyuma ya jenoside uyu munsi wa none igihugu buri munyarwanda wese yifuza ntabwo ari igihugu cy'inzigo wigeze kuvuga ibyo byiciro by'abantu buri yandikishije ntayaga numva ko cyakomeretse ariko naje gusanga cyarakomeretse cyane afande Fred Gisarwigema ejo ndabikomozaho mu bice by'iburasirazuba ese numva umuntu wambaye ashobora kuba barakomeretse kurenza abandi abasirikare cyane hari abantu barakubita hari umugabo ntazi izina rye ukunda gutrendinga kuri TikTok hari yari aramukwenze yego did you see him uriya mugabo yahamenye abantu barantu ndaje naje ngira ngo byaje kunza abahanzi avuga uburyo agiye mu gisirikare ari umuwoga ari umunyabwoba aho mugabo akavuga uburyo yatinya n'urushinge yego utazatinya ishinge agatinya yuko bazamurasa muri Bangladesh Rero mugabo rero yari yaragarutse ko yari yarabwiye abanyarwanda ku kijyanye na jenoside uko bazaga za kiziguro interahamwe zaratemye abana barangiza bakamushyira kuba ariho ashyira arinda cyo kuburiza kutaganza inyirango n'ibindi hanyuma uko uyu munsi wa none yavugaga iyo nkuru yigira ataka avuga ati baba data si jye warose bahankura ari umusirikare uburyo yasanze leti koroneri bagire William aryamye karubamba arimo kurira afande bingira akamubaza ati kuki bariya abantu abaryamishije hasi akavuga ngo afande dusanze babishe bamaze kubica agasanga amarira yamfite iyo wica so uri kurira kubera bishwe kandi ufite task yo gukomeza kurinda abandi abandi ahubwo urimo urenda kubera ko bishwe utari wabageraho ngo batabare ukanabarira ko babarira bihishe wenda abavandimwe bawe noneho umbwire ngo urahageze usanze bamaze kubica bose kandi ari abavandimwe bawe ari abo muje ndimwe ikintu gikomeye cyane mbabare ngo mbwire gikuru urahageze waratabaye nka fan filibati amusaritse yadakije ndumva ari genero brigade ya genero uravuga ngo suni tuzafata Kigali urahageze usanze nta n'umwe uhari harya ubwo uwo mutima inkotanyi zawukuye harya umuntu wumva birenze ubwenge busanzwe bwa muntu urahageze usanze abo muzi n'imwe bose hanyuma warangiza uwihoreye ukamushyira hariya ku giti bakamurasa n'undi uwo ari wese abitekerezaga akabireka urumva urwo rubozo urumva ububabare bw'umwana uvuye mu rufunzo agahita yinjira mu gisirikare kujya mu mutwe w'utwitozo twa vuba vuba ahita agaruka Imbuye urugero ntazi ahita agaruka vuba vuba ku cyaro hakomoka ariko kuri umunyamujyi ukuntu abantu bava mu byaro hirya iriya iwanyu hariya bamara kuba abanyamujyi basirimutse akajya bagaragaza ko bavuka Kacyiru cyangwa uragenda ukajya na yungu isoni zikagukora urumva tewe so bivuga ngo believe it or not inkotanyi ni intwari ariko ubutwari bwa mbere ni ukunga abahutu n'abatutsi ubutwari buruta ubundi ubwo bwa mbere nkubwiye ni ukunga ingabo zari zihanganye uzi neza yuko zari zifasha abantu kwica James Kabarebe yavuze ngira ngo ni ka Kigali gufata Albert Murasira kiragerageje ashobora kuba ari nka kariyotora hari ntabwo niba ukaranka yari afite so ariko yari ofisanye ariko umva yari muri fari yari muri fari so noneho wakubwiye ati rero sinzi akantu yavuze
waravuga ngo ngewe ngo next safari yego na ubwe akiyumva habo nkwiye kuba nitwa umusirikare kimwe n'abandi akwiye kuba ne yego perezida yaguhaye ububasha bwo kuba umusirikare w'igihugu arimo ararwana no guhindura sitati yo kuva kuba ingabo z'ishyaka ukaba ingabo z'igihugu nawe arimo arigobotora kuba umusirikare w'ishyaka kuko hari ingabo zari zifite uvuze ko ari ibintu yavuze turi kumwe neza kafande James Kabarebe ajya yagiye mu Togo noneho icyo gihe asobanura nyine uko gukomera kubwo bumwe bwahereye muri RDF hari ibintu bitatu yavuze bikomeye cyane icya mbere yavuze hari na Fande Bagabo na Murora wo muri demobilizasiyo arasobanura agasobanura umuntu wamuyoboraga ko yari muri FARC atukareba baramurashe uramuzi ya Fande Bagabo n'undi agendera kuri Bikini sinzi niba yajyaga avuga ngo birasaba ko iyo raporo yoherereza Fande EO yabarumutafugayo avati byo bya ayo ntabwo myumva neza inyuguti ya i iba ayo gute avati ni io batabyumva ayo ni intelligence officer se noneho kubera ko urumva muri arakwiye bari bazi nyine ayo undi yabona ni io barabwa ari umufrancophone ariko nyine icyo gihe hari n'indirimbo zaretswe kuririmbwa za morale indirimbo zajyaga zisebya ingabo za Habyarimana icyo gihe zahise zihagarara nyuma batangiye guhuza ingabo so afande kare rero icyo gihe isobanura akavuga ngo afande Bagabo agendera kuri Bekiye akayorwa n'umuntu azi ko hari umu ex-fire azi ko ari we wamurashe avuga ikindi kintu gikomeye uburyo nk'umuntu ni uwuhe mu bafande wabaga muri congo nyiraga muri FDL kugira ngo aze atashye abana be n'umugore we barihiwe ishuri banatungwa na RDF ise w'abo bana bari kwirirwa na RDF ari muri congo ari muri FDL abimenye nawe biramurenga avati ibi ntabyo so ava ku gitare ku muntu birangira atashye ni bumwe ni ubumwe reka rero nkubwire Theo Perezida Kagame ntabwo ari umuntu uriya mugaba ntabwo abaho uwo mugaba ni heaven sent abantu barabivuga ngo ni politiki ngiki wowe wabikora wowe ubipinga wabikora wowe wasanga barishe anti wawe hagacurike wasanga barishe abo wasize bose I think you know my family wasanga nta n'umwe ugihari ukagendera uzi kandi ufite imbere kandi ufite igihugu wowe hari uwaguhagarara imbere urwo rugamba rurangiza kuvuga ngo uyu munsi wa none tuba tukiri mu marira ariko kubera ko afite indasano afite ibare ry'imiyoborere y'iki gihugu afite ubwiru bw'uko igihugu cyacu kigomba kuyoborwa no kugendera mu murongo runaka we hari ibyo yihanganira bro uri umuntu w'intelektuel Perezida Kagame uko uje ukamubwira uti nyamara Theo hari yarimo arakora nabi niko ahita agukuraho buriya oya iyo akoze iperereza ni urugero akaza agasanga koko Theo umwanya yamushyizemo runaka agasanga Theo niba yari gukorera gahunda ya Girinka koko izo nka Theo yazitwaye mu isoko ryo mu Ruhango ahita agukuraho ni nayo mpamvu uzasanga abantu benshi apfa ku mwanya umwe abantu bajya banagisobanukira icyo kintu ejo ko bakamushyira ku wundi hari umuntu wigeze kuba insobanura arambwira ati ntabwo umudefanseri wese ukina nabi bivuga ko ari umukinnyi mubi ushobora gusanga ari gukina ku mwanya mubi yarashoboye gukina mediyani so ati niyo mpamvu uzabona Perezida Kagame yasobanuraga ati abantu bajya bibaza impamvu ku cy'umuntu ngagirwa ngo umuyobozi uyu n'uyu kandi ejo baramwirukanye kuri uyu mwanya ese aho yari ari yararanijwe uwo muntu yari anambwiye ati burya hari igihe defo y'umuntu ku mwanya umwe iba ari karite yakoresha ku wundi mwanya ariko ati nk'urugero hari nk'ahantu ujyana umuyobozi wari umusirikare akazana oda ya gisirikare cyane uwo mwanya utari uyikeneye perezida akahita amuvana akamujyana ku wundi mwanya
abona kineho ya authority uzari abanyarwanda benshi kubera n'umusaruro w'amateka nk'iyo ministeri inaniranye usanga amakomatere y'ibiganiro n'inkuru abantu biyata ariko uriya mwanya perezida iyo ministeri perezida zari hari umusirikare kubera iki niya experience yo kumenya ngo aho abasirikare bari bitara abasirikare bayoboye yego ngira ngo twize kubivuga ejo bwose ntabwo ari umusirikare yego twize kubivuga ejo bundi nk'urugero rumwe rw'umusirikare batangaje yo buri bitaro bimwe hano mu Rwanda ufashe icyemezo kwezi cy'umuntu ayobora akatubwira ngo ni kuriya abasirikare aramutanga kubera ati nubwo ari umukozi wacu ariko akoze amakosa ibyo yakoze ntabwo ari ntabwo biri muri deontoloji z'umuzi w'uganda ndabwira niba ari nta gisivili kibirimo nta musivili yapfa kubikora hari umusivili nzi wabikoze rwose akingira ikibaba rwose umukozi we ibyo ni ibintu bisanzwe rwose ukavuga uti shatewe twararuhanye nari kuba nagutaka ariko umusirikare aravuga ati reka da kubera iki fanda aramutse abimenye yuko ibyo yanyoherejemo nabyangije byagenze ndabite hari umuntu kwa kundi nshobora hari ibintu buriya nshobora kwirinda kugukorera avuga ati te waramutse abimenye ntago yahangaye sibyo niba fande yaranyohereje aha hantu kugira ngo matunganye kubera ko bitari bimeze neza nimbona hari ababyangije nkabashyigikira biraza kugenda gute kamwereka ikindi buriya hari abantu batabizi ariko buriya muri public relations and corporate social responsibilities zirafasha cyane ku bigo mu rwego rwo kwigarurira imitima y'abafana cyangwa se y'abakunzi babyo mbivuze muri terime tekinike ariko ubwo ababizi bo baraza kubikurikirana baramenya ibyo ari byo n'uburyo bikorwamo bashake n'uburyo babikora kugira ngo ibigo byo bikomeze bikundwe ariko ingabo z'u Rwanda ziri ku rwego rw'uko nubwo waba uvuga uti dore inka utabona uko uva modela n'igicebe cyayo reka nsoze ino sitatimenti tuvuga ngo andi woro yo kurinda inkike z'igihugu no kujya kubungabunga umutekano w'ibindi bihugu by'aho u Rwanda ruri ibindi bihugu by'aho u Rwanda ruba rwaragabye amabataye y'umutekano ni iki tuvuge Darifuru ubwo umusirikare avuyeyo yaba umusirikare muto akakuganiriza avuga ati twitwaraga gutya na gutya na gutya imyitwarire yacu itandukanye n'abasirikare runaka twahuriyeyo imyitwarire yacu yagenze gutya na gutya yugeti akavuga ati Mozambique dukora gutya na gutya na gutya muri Mozambique ntabwo hariyo RDF nta nubwo hariyo RNP hariyo Rwanda Security Forces niba wowe gusa ufite akadarapo k'u Rwanda ubanza nanjye ndamutse ngiyeho nambaye agakoboyi kariho u Rwanda cyangwa kariya gakote kanjye kari hariya cyangwa twa dupira tw'amavubi hari ukuntu tuba dufite idarapo rya Ferwafa ariko nta ntabwo tubanira urumva ndugu yabo noneho ukagenda wambere y'abendera u Rwanda rikavuga ngo President Kagame yarishyize ku rwego rwiza ku buryo n'umunyarwanda ushobora kujya mu mahugurwa wowe bakamusubiza pasiporo ati wowe wakira turakwizeye wowe ujya hanze urabizi turakwizeye akira noneho tuve no kuri icyo ngicyo amafaranga ashyirwa muri citizen outreach ame wiki ariya mafaranga urambwira yuko ubundi batakayafasha bakayagura nk'urufaro yego ubundi bakayaguza nk'urufaro ariko reba tujye ubundi kujya mu bintu biri tekinike cyane warekara iyo umuntu ari kugenda nijoro hamwe ntateye ubwoba mu ishyamba ukabona umusirikare uhita uvuga ati njye meze neza unavugiriza mu gihe hari ibindi bihugu na ku manywa hari ibihugu byinshi duturanye si n'ubwo mvuga amazina ukubita n'abasirikare bo kuri iki kigo warari umusirikare nubwo umuntu abyo nyine nk'ahantu mu ishyamba vuba karabaye kambaye ngo simukira wowe ufite nk'amadolari yawe ko wenda ushobora kuba ufite n'amafaranga y'amanyamahanga ukayashyira mu isogisi kuvuga ngo arancakaza tu arabyumva so nanda urebe urakoze icyo ni cyo wenda ni ikintu buri muntu wese yabasha kubona ku kijyanye n'ingabo z'u Rwanda reka noneho turebere no ku bikorwa remezo niba reba nko mu mudugudu wa Nyamutarama ipfuye ngo iyo za Musenyi umudugudu wa Nyamutarama epfo mu Rutumva Ingoma ubu ngubu amashanyarazi yagezeyo ejo bundi nari ejo umusibe ejo nari ndi ku Burundi hafi na za Sabanegwa za Cyamwakiza epfo muri za Kibirizi amashanyarazi barayafite epfo imihanda ntiragerayo amashanyarazi ariyo urumva harabona none ejo bundi nari ndi hakurya Impororo kwa bene wacu bariyo
amashanyarazi atonze umurongo hakurya mu Rwanda tonze umurongo abarizanye gushongweza barayafite za Nyagatabire abari hakurya za Nyamirongo bafite amashanyarazi abari kuri side ya Kagitumba urya muhanda mushyashya utunguka muri za Basena Rukomo ufite iki amashanyarazi hariya none hakuno iyo bayareba batekereza iki nabo twari ku ngabo iyo ingabo zimanutse ejo bundi mu kwibohora uzareba imidugudu bazamurika ari ya mafaranga bayafashe bakayigurira urubunda rwa kirimbuzi wewe wamenye na yari wamenye nuko byagenze ariko nibi neyanasoro twirirwa dukwepa tudekarara zero si buriya si bije yabo nabyo birakabikorera urumva hera niba ugize gukiga kubitana na horizon irimo honda umuhanda inyungu zayo se zijya ni wo mushahara inyungu zayo n'umuri ziragaruka zikadufasha barawukora uwo muhanda bagere gute babungabunga ibyo binyiniki ariko ejo bagaruke batwubakira umudugudu ejo bagaruke baduhereza umuhanda uzaba utapfuna uzaba abyuye umuhanda ahubwo nyine birumvikane nyine ntabwo urabyumva rero ntabwo iyo ushima ibintu runaka wibonesha amaso ntabwo wari gucinya inkoro iyo rero wahubwo ugarutse kubirwanya kandi ubona n'ibintu bigaragara this is the message sometimes I can give those opposers bano bantu yirirwa yopoza just ntabwo ngewe opposition nemera ni opposition yemera ko leta hari ubuyobozi runaka bwakoze amakosa ariko ikanagaragaza n'uburyo bwagakwiye kubigenza ariko nta n'umuntu ukora udakosa ariko ukora n'ukosa ariko hari uburyo uvuga uti twarabibabwiye leta ingoma ya FPR dore igete ariko hagarara hari tubwire ngo nibyo ariko se muri iyi manda y'imyaka irindwi none twari dufite covid uzi ibyuma byubatswe mu gihe cya covid-19 byubatswe kugira ngo abana bategerana ibyumba by'amashuri abanyarwanda bubatse kandi bivuye mu bushobozi bwabo kandi no kurya ridanje ariko byarubatswe kubera iki aho twavuye niho hari hakomeye cyane kuruta aha ngaha turi rero nituvugire bro biba ari ukuri kubigaragara umuntu nafata igitabo agasoma ibyagezweho umuntu akajya kujya akandika inkuru akajya kuri telefone ugasoma inkuru ukayisoma ukavuga uti ni inkuru nkesha ukwezi dot rw ni ibintu biba byara bifite example typique bifite ibimenyetso mpamya hari ikintu wari uvuze cyasa kinyibutsa akantu umuntu yigeze kumbwira gakomeye ejo umuntu yambwiye ati ariko interineti isigaye ihendutse reka namamaze ariko mu by'ukuri sibo namamaje ati usigaye kuri interineti ya bitanu igura jiga ebyiri za buri munsi kwanza aya makampani yose rero yacu arabikora umuntu yambwiye ati ariko buriya ibyo bivuze nabi haba ari ziriya kampani zatugiriye impuhwe ni ibikorwa ni infrastructures igihugu cyubatse gituma biriya bintu mu by'ukuri bihinduka kandi mu by'ukuri abantu bari ku mihanda ubona bari mu nsinga hafi yo mu munyuze mu marigoro birirwa bacukura ati infrastructures z'amashanyarazi amenye za interineti zihari na investimenti leta yakoze yatumye byorohera umuturage ariko mu by'ukuri ntabwo ari uko byoroshye reka nkubaze bro reka nkubwire ngewe urabizi ko nabaye muri telecommunication companies warajagarira ariko urabizi reba u Rwanda buriya rugira line ebyiri rugira line ituruka muri Mombasa ubwo iva mu Bwongereza igaca muri za ziriya nyanja ikaza ikanyura i Buganda ikazana hari n'indi line ituruka muri iki gice barihangana niyo mvamo Champions League ni stade amahoro barimo gutestinga nibyo twavugaga barimo baratestinga amajwi urumva ni ibikorwa remezo turimo kuganira noneho bo bakavuga bati reka dukuremo indi muri Israel ice ku yindi side in case imwe yaba yagize ikibazo wenda umuturage muri za Jinja arahinze atemye fiber cyangwa se ikubitanye n'ibikorwa by'isuri irinda uyu musozi ni irarindimutse abanyarwanda ntibave online ibyo nibyo twebwe ntabwo tubimenya ko hari ikibazo cyabayeho cya interinete i Bugande cyangwa se muri Kenya kubera ko bahita dukoresha ya rayini iri buce Tanzania ibyo ntabwo babimenya iyo u Rwanda ruvuze rutoke niba hari amafaranga twagombaga kwakira u Rwanda ubwo rukareba rukavuga ute ariko natwe hari indi nguzanyo yandi izasora makeya cyangwa izungura makeya tubonye reka tugabanye kuri aya mafaranga telecommunication companies zari kwishyura ubwo ni MNOs mobile network operators
MTN na Airtel Tigo noneho hari na retailers izo bita internet service providers ubwo ni zo za isco harimo na yindi harimo TNSP harimo ubwo izo ziriya za izo ngizo za retailers za ISPs nizo zijya kurangura internet muri Korea Telecom Rwanda Networks ugasanga nawe nushaka gucuruza internet nyaruka ari kugendere kuri gahunda ya leta ntuhende abaturage icyo gihe twebwe twavuyeho ubwo ikibazo cyabaye rusange twese tukavuga ati internet irimo iragenda gake icyo gihe habaye ikibazo cyuko ubwo ngubwo twabaye benshi ku nzira imwe ariko nubwo bakaduha mesaje abo ngo haraza kubaho igikorwa cyo gutunganya ibi n'ibi ku isaha izi neza tukitegura kutari ubashe kuretera amafaranga kuri banki ngo uyakurure gutyo. So nuvuga ngo igihugu cyo kiba cyari investinze muri ibi bikorwa kugira ngo twebwe tugire umumaro iterambere ryacu ryihute nawe ugiye kwa uploadinga video yirukanga uyikubiteho ushakisha ibintu nuyireba biroroheye urakoze. So ku bijyanye na internet ho birumvikana cyane ariko ibyo dutanze haba hari ibindi bizamubwiye ko hari ibintu byinshi bikorwa tutamenya buri detaye ariko bikomeye. So ngira ngo twavuze ku bintu byinshi kandi bimwe twagiye dukomoza aho nabonye hari ibintu byinshi nzagenda nkwegera ukagenda umbwira akantu ku kandi wabonye biryoshye birumvikana abadukurikira bazatubwira wenda niba harimo na some mistakes bazadukosore ibi ni ibiganiro bareba aho wenda hari ifudika reka dukomeze gatoya kuri warati noneho waje kwinjira muri sinema hariya mabuye winjiye muri sinema nkuzi ngiye kubona mbona raki ari ku masikirini y'abana barimo barareba ndavuga ngo uriya mwana wa hariya hirya ko ntari nzi ko azi gukina amafilime bije gute bireba bije gute nahuye n'umugabo w'umudirekita wa filime witwa Ben duhurira hano ku gisementi mu mwaka wa 2015 duhura nje kumuha serivisi tumaze guhura turicarana ariko uburyo namusobanuriraga ibijyanye na troubleshooting ambwira uburyo ati ese 4G ko igenda nabi kurusha 3G ndimo mbimusobanura namubwirane kubera yuko ubushobozi bw'abantu butandukanye interineti u Rwanda rwagerageje kuyishyira mu rwego rw'uko buri muntu wese ashobora kubona shoyi yabasha gukoresha ariko yifashishije iriya 4G technology hari n'ibyo bita fixed wireless broadband nuko babona bakavuga bati nitujya gucukura biraba ngombwa yuko ducukura tunyuze munsi ya stade amahoro kandi ntabwo twabibasha reka dufate ya fiber optic tuyicishe mu munara izamuke aho kugira ngo umuntu atware urutsinga ahubwo ayifate mu muyaga bakayikapinga mu byo bita mbps megabyte per second nkuko umuntu akagura speed akagura 5 mbps akagura 10 mbps gutyo gutyo bate atari ko baba barimo ya simu kadi yatima tekinoloji baba barayivanye kuri fayiba bakayishyira noneho kuri simu kadi atari n'icyo gihe uba uguze fayiba ariko uguze speed biba bitandukanye n'umuntu uguze interineti iri open ku buryo tuvuge uguze bundles kandi bundles uguze ntabwo waguzemo pack ni bundles reba nawe yitaguze paka y'3000 amene tuvuye na kuri paka za presti tuvuge ngo uguze paka y'1000 baguhaye iminota 1000 noneho telefonesha igihumbi tugeze ugura paka ari paka y'1000 n'igihumbi ikigura ikirukanka cyane neza so birumvikana so nubwo uramutse ufunguye baguhaye 4G wavuga ati akira 4G kuko barayitanga ushobora kugura ngo 10 GB ushobora kugura 20 GB ushobora kugura 50 GB ushobora no kugura giga 1000 ushobora no kugira ibiceri byinshi ukavuga ati mujye mufungurira umuyoboro twumvikane uzajya mba hari ahantu ujya ujya wa downloadinga video ifite amahoteli hano mu Rwanda akomeye ku rwego rwo gushobora kugira ikababwira uti ukavugira nka password wabaha password bagahita bakurokomanda video y'ukwezi Simbi TV urumva mitari news nubu wamara kuzikurokomanda wa downloadinga ka video kamwe ukagira ngo ni ifoto wasendingaga kubera iki baguhaye open line baguhaye bo bafite speed ziri ku rwego rwo hejuru kubera ibiceri so niba rero baguhaye imite ibi bintu kubitindaho kandi kuvuga uburyo haba umuntu serivisi ntabwo mbyibagira nshaka kwita ibyo ni byo byanesheje akazi ariko urimo kwanga ko ngarukaho uyu nshaka kutubwira ko ari mu kiganiro rwacu kwanga ukuntu byihariye nshaka kutubwira aho abantu bakabyumva kuko ni muri kadere ya tekinoloji andi buriya nzabibasha nzakwereka umuntu wagusobanurira ibyo hari igihe wajyaga ugikora muri cya kigo karabiriya hari igihe wajyaga ugisobanurira mu bantu nshaka kutubwira maketingi ntabwo ibeshye
marketing uburyo bwiza umuntu kuri akamenya package aguze n'uburyo agomba kwihanganira kuko ntabareshya sasa rero musobanura n'umusana ntambwa ariko kufite presentation nziza ntago akina amafilme buri ni wanyenera ntago haroreza ukayikina ndavuga n'ese ukinishi yarumwe ati ukina muye amati yende director of film itwa City Med ah uri director okay ntavuga n'uzarebe niba ariyo nakina ambwira ati harakarore mfite ejo nzaguhamagara uzugakine ese ko karore karakare karaka ariko kuba manager wa hotel yitwa Hilltop none nuje guhereza ni kuza akazi ko kugira ngo azajye aririmba haciye igihe nago ari bwibuke izo scene ni bya kera haciye iminsi hasotse nyinshi babarire niba amenya amabanga y'akazi iyo rero nayo kimye ku rwego rw'uko bamwe ngo dushaka kuza gukena inshuro nyinshi kandi iyo rero yari iyo munsi gusa twemerere tuguhindure tukugire role yo kuzajya ubu mwavoka kandi dukenera umwavoka tuzatukubwira mbe umwavoka muri sinema maze kumwavoka ntangira no kubona ibiraka byo kuburanira abantu mu nkiko nange njya ku rugamba rwo kubasobanurira ko biriya nkina nta hantu nigeze nkurira nabyo hari abandi bagomagara ngo n'ubundi abantu bampa ibiraka hari n'abantu nshobora kubwira basobanutse umuntu akahamagara akangisha inama y'uburyo azitwara mu rukiko nange ntayimugira koko kandi amategeko yawe mu bijyanye n'ishuri habe niba abantu bafite amategeko mu isorori ayangere kuri rusha nakore ku kiyiko kubera ko mfite amategeko umuntu utariza amategeko niba wasomye sikuripti ukabanza ukayumva ukagira uburyo uyitwaramo nyine nk'umwavoka biba bitandukanye cyane nk'umuntu wagiye muri LPD niba ari LDP niba ari akiga akavayo akajya gukomeza amahugurwa n'ibintu so nuko rero nagiye mu mwuga wa sinema abantu bakomeza bameze izo role hanyuma kugeza n'igihe navugiye ni enough is enough iyi role y'ubwavoka ni role ya City Med nta handi hantu nshaka kujya nyikina kubera ndumva ayo masezerano abaho y'uburyo rero ukinnye ahangaha atari ngombwa yo kujya kuyikina ahandi kugira ngo batazakomeza kubyitiranya hanyuma rero ubwo ndakomeza mu mwavoka hariya abanyene no mu zindi rore nazo nkagenda nkazikina abantu bakambwira ngo bakinnye neza hanyuma nkabifatanya n'akandi kazi hakaba ubwo nshobora nko kuba ndi nko mu zindi nshingano umuntu akambwira ati nzagukenera nkagenda akambaga kontra gatoya agasinya kubera ko ndamutse sinye nini nshobora kubangamira ibindi nkora asinya ntoya akamarore zanjye umunsi wose bakirirwa banshotinga bakazankoresha nk'ukwezi kose cyangwa abiri bitewe n'uko umwanditsi yabyifuje nuko nijiye muri sinema ni umwuga mwiza cyane ni umwuga uguhuza n'abantu mbere ya byose kandi burya ibintu ni abantu ntibakajya kuvuga ngo muri sinema nta mafaranga haba n'ubundi natwe tuzamo ntayo twazanye ayo baduha niyo tuba niyo ashoboka niyo ahari ntabwo tuzajya gusaba miliyoni utazibonye niba Meri uramuzi mwarakoranye niba amafaranga yahabwaga na televiziyo y'u Rwanda n'urugero ariyo yamuhaga muri 2015 uyu munsi akaba ari yagihabwa n'ubundi twebwe ahubwo tugahora tumubwira turongeraho bitanu ntekereza yuko nabwo ari ubutwari bwo kutwongerera ibyo bihumbi bitanu ariko ntabwo bisobanuye yuko muri sinema nta mafaranga ahari ariyo ahari niyo ahari niba wenda role yawe barayihaye amafaranga makeya uyavere sorry ariko ayo ngayo niyo ngewe nita menshi kubera yuko niba ari ibihumbi icumi njyewe ndagenda nkabihereza umuryango niba ari ibihumbi bitanu ndagenda nkabihereza umuryango wanjye cyangwa bikoresha ikindi ubungubu namenye ubwenge ntabwo ushobora kubita mbifata ngo mbicishe ko kabari kandi nzi neza yuko mu rugo hariyo nabyaye impanga icyo ngomba gukora rero no gutekereza ni ukumenya gukoresha bikeya mfite mu gihe cyacyo gikwiye ntabwo nzava hariya ngo ngiye kumenya ngo ngiye gukina niyo ngiye muri sinema buracya mu gitondo n'abayegetire ni nayo mbona amafaranga ameze nka Jason Statham ntabwo bishoboka so nkamenya yuko sinema yo mu Rwanda nkamenya ngo se yo inkunga iyikura he ni kanari irimo kwiyubaka bayinara ni kanari iza igashyiramo amafaranga ese yashyizemo ubundi ndayazi ntabwo nyazi ese logistics zihagendera ndazize ntabwo nziza ahubwo tugasaba leta niwe tugiye kubiganira ni wowe twaganiriye usaba leta ntabwo ari wowe ndabyibutse ni Connection TV twari tuganira na kanari nawe ajya anyiyongoza karani uramuze ajya anyiyongoza bamwita papagorizo sasa ahubwo ntihajya haza nk'aba bantu RDB ikadufasha ikaba yabazanye nk'aba bantu b'abakomediye bajye bihangana hano abakomediye babahuze n'aba ba Rusine RDB bahuze na ba Rusine nk'uko abantu bafana ba Arsenal bahura n'abakinnyi ba Arsenal baje muri gahunda Visit Rwanda abakinnyi ba filime nka bakomeye baba baje hano muri bino bikorwa byo gusura u Rwanda mu byo basinyana nabo bajye basinyamo yuko bari buze guhura na zacu bahure n'abamenya bamenye ifotozanye na Van Damme mbese abe confident namanike n'iyo foto umwana azajya aravuga ngo data ni umunyabigwi none azakore n'ibirenzeho
ubwo kugiye na sinema numva nahuranyije mm. Eh uyu rero muri filme ushobora kumbonamo ziri on trend ni ya Stimedy mu nshyashya ndimo ari n'igihe bamenya nawe njya mukenera iyo yankeneye nago murenzi ngohe kuko nawe nago yoroshye ari ya mafaranga yemba nayapangiye undi ninde nyempangirara hari n'izindi nyinshi zigenda zitambuka ari n'iritambuka kuri televiziyo y'u Rwanda yitwa irya mukuru ya Wirindahiro hari n'izindi nyinshi zitwa za depact zaba n'inyinshi so ngira ngo ntabwo byose twabivuga ariko iby'ingenzi mwabyumvise hari ikintu twagiye mu bintu bikomeye mbonara kamaranga mutse baramufashe mura so byaseriye eh urumva amane ngo twari kuvuga ntabwo araya ntabwo ari ukurira hari ukuntu abarundi bavuga ngo ni babyita ngo ni ibisantima ariko njye ntabwo ari bya bisantima mvuga bintu hari ubwo twavuze ibintu by'urugamba rwo kubohora igihugu nkayabona uriyo kumwe nakubwiye ko no muri dokumentaire ubivuga abantu bazaza ko nzi imyaka ifite umuyobozi barebe dokumentaire y'agasantimetero barebe uburyo nyakubahwa perezida wa repubulika y'u Rwanda wari umugaba w'ingabo wari umugaba w'inkotanyi icyo gihe ubu ngubu ni umugaba w'ikirenga icyo gihe noneho yari umugaba w'ingabo zahoze ari za FPR inkotanyi ariwe uburyo yasoganyije ingabo babirebe barebe basuhuza abantu bose babonye iriya dokumentaire bakadawunilodinga bayireba inshuro nyinshi bakanashyira no kuri cyane zisaba ndabazi kandi wagize neza byaranshimishije no kumva yuko hari ahantu ijya yigishwa abantu bakayipurayinga bakayumva bakavuga batereka turebere hamwe kitona narayikoze nyikora neza cyane ariko nkora amakosa mo nshyiramo indirimbo agace gatoya k'indirimbo biba ngombwa yuko bansaba ko iyo ndirimbo tuyikuramo hanyuma nyikuyemo ivanamo n'amajwi yanjye ariya marobo ni amagome so urakoze so reka nshimire wowe wakurikiye ikiganiro reka kandi ngushimire niba usanzwe ukurikira ibiganiro bitandukanye bya Kwezi TV reka abo rakiya yakoreye yarasiye ku ntego ariko muravuga ibintu by'abantu bumva bazi bikabakora ku mutima mwese reka mbasuhuze kandi mbifuze kugira ibihe byiza reka dushimire rake ku mwanya yaduhaye ndetse n'ibyo yadusangije nanjye wenda ariko ndagushimira n'igice irya nyuma nakubwira ndagushimira n'igice nzagushimira byuzuye ubutaha se muzagaruka mva nkubwire Theo abantu baza baratubwira muri komantere niba dushobora kuzagaruka reka nkubwire Theo njyewe mu bantu ushobora gushimira ashimira inkotanyi zadushyize kuri kompetisiyo ni ukuvuga ngo iyo urangaye gatoya uyu munsi wa none urasigara bisobanura ngo ugomba kubyuka mu gitondo zikigiye gukora kandi ndagira inama n'abantu niba wumva hari uburyo udafite gahunda y'ikintu ugiye gukora hamagara mugenzi wawe umugisha inama umubwire ngo ko numva nta gahunda afite akugira inama avuga ati bikore gutya na gutya na gutya na gutya ubyuke mu gitondo ufite ikintu ugiye gukora byibura n'ejo uzaba ufite ikintu uzaba ugiye gukora kugira ngo urebe yuko waramuka turi kuri pressure yo gushakisha imibereho kuruta uko twajya kuri pressure yo kwangana ku buryo ntabwo we don't have a choice yo guhitamo ngo ndakorana nande cyangwa ndahitamo uwuhe mukiriya nshingiye ku bwoko niyo ritme twagendeye ku uyu munsi cyane cyane ku bijyanye n'ironda koko n'ironda karere n'uburyo dushobora kubirwanya twa mu gihugu gifite kiba mu gihugu gifite na ubwo umuntu yabyita gute disharmoni umuntu yabyita gute umuhamagaro cyangwa se intumbero gifite igihugu reka mvuge wenda mu kinyarwanda gisa n'ikigoye kizira amakemwa kubera ko n'umuntu bivuga ngo uriya muntu ni nta makemwa kugira ngo tube muri uru Rwanda turi ku rwego rw'uko ushobora kubona gukenera umukiriya ubonye akaba ari ufata neza ubu dufite tumufate neza kuruta uko wamuha serivisi ushingiye ku zuru nironda koko nironda karere ibyo byonyine bizadufasha kandi I'm not pretending niko mbyiyumvamo so otherwise dukomeze ingamba zo gushaka uburyo twabaho nitubaho dukomeje gushaka kwiteza imbere icyo gihe n'igihugu kizabaho binyuze muri twebwe kandi wowe nusigara igihugu cyo kirakomeza n'abandi nabo bakomeza hari ibintu nakomeze kwinifagoza none reba mwabonye views za miliyoni urakoze
reka mbashimire mwese reka mbivuze ku bintu byiza abari bakoze cyane ndabizina nyuma ikiganiro ubu ubutsetsa kahabe mborera kinerane yatega nuko bitwa so mwakoze cyane andukana na babandi babeshya ababona ishwa deal bamaze kugeza benshi ku nzozi zabo aya mahirwe mboneka rimwe nta gucike ubushobora kubona akazi cyangwa kuminuriza byoroshye mu bihugu nka Canada na Amerika ubifashijwemo na New Travels izi nzobere zigufasha kandi kubona visa inguzanyo yo kwiga no kubona amashuri meza muri Amerika n'Uburayi si bigusa kugushaka no gutembera kubona akazi no gukora business byose babikugiramo neza kugeza ubonye visa kabye inzozi zawe zibimamo hamwe na New Travels ku bindi bisobanuro wabahamagara cyangwa ukabandikira kuri nimero ubona kuri ekara yawe New Travels amahirwe yawe kuri inshuro imbere yawe.